Dutangirana agafilme kacu hano hari umumama wari uri mu gikoni atetse uko arimo guteka rero agenda atunganya ibintu bitandukanye hirya no hino yapfunduye isafuriya yari iteretse kuri gaze arangije umufuniko uramwotsa awunaga hasi akimara kuwunaga hasi rero ahangaha umugabo we yarabyumvishe aho yari ari muri salo arimo gukorera akazi kuri mashini arangije ahita amubaza ati babe umeze neza undi aramubwira ati yego meze neza gusa akajya bivuga ubona yuko nyine ku maso nyine asa nk'ubabaye cyangwa se urakaye hano rero ntabwo tuzi ikintu yibutse arangije ahita azimya ya gaze ahita asohoka yirukanka nguko uko yaciyeho umugabo we muri salo arangije umugabo aramubaza ati none se ko urimo kwirukanka ugiye he ati ngiye hariya hejuru mu cyumba ati rwose nasize mfunguye ya mashini ifura guhera mu gitondo ati nari nabyibagiwe na n'ubu ngubu yari ikirimo gukora umugabo yarabibyumvishe cyangwa se yaramurebye aravuga ati nta kibazo ugenda ujye kuyizimya ahangaha rero nyuma y'iminota mikeya umugore yahise aza kubera yari arimo gutegura amafunguro y'igitondo arangije aramubwira ati babe ngaya amafunguro y'igitondo rwose nayateguye agitera intambwe ataragera kure cyane umugabo yaramuhamagaye ati none se nakuvugisha undi aramubwira ati none se bigenze gute sheri wanjye undi aramubwira ati none se aya mafunguro niyo wateguye tugiye gufata nako ngiye gufata undi aramubwira ati yego ati none se sa mafunguro mu gitondo ati nyine ni ibingibi nateguye ati ibindi nabyo biri mu nzira ati hoya ati ngewe ntago ari ibingibi nari nizeye cyangwa se ntago ari uku nguku nabyumvaga ati ariko ni gute umuntu azajya ahera ku wa mbere icyumweru kikarangira ukwezi kugashira umuhereza ubuntu bw'ubugati n'ibiki byose ubuntu buri aho ngaho budafashije ati ngiye mashaka ifunguro rya mu gitondo ribe rigaragara nyine ririho ibintu bigaragara ati ubu ngubu unaniwe gutegura ifunguro riri heavy nyine ifunguro rifatika umuntu w'umugabo yarya akumva ameze neza ati ibi bintu ntago mbishaka atakira ibiryo byawe rwose ngewe ntabyo ndibuye arangije aramubwira ati uri kubinsubiza se kubera iki ati ase ubu ngubu no kwihangana wabyakunaniye ku rwego yuko utangira kunsubiza amafunguro naguteguriye aho ngaho rero disi umugore byaramubabaje arangije ahita aza hano mu cyumba ibaze nawe nyine gutegurira amafunguro umuntu yarangiza akayagusubiza ati ntayo ndi burye kubera yuko wateguye ibyo ntashaka aha ngaha rero umugore nta kindi cyabaye yaraje yicara hano mu cyumba amaje kwicara hano mu cyumba rwose arigunga ubona yuko rwose byamuciye n'intege no gukora n'akandi kazi babana hano muri uru rugo we n'umugabo we nta mukozi bagira umugore nyine murumvikana ko ibintu byose ari we ubikora kubera yuko we nta kazi afite bakicaye hano rero umugabo yaje kumusaba imbabazi disi umugore yafashwe n'isesemi ahita akingura umuryango ujya ku bwiherero arangije ahita yinjiramo umugabo ahagarara ku muryango yayobewe ibyari byo ko guhita bafata inzira bajya kwa muganga bakigera kwa muganga rero umugore yigumiye hanze kwa kundi amaje gufatisha nyine ibizamini byose amaje kubiha dogiteri kumbi umugabo yaje amubwira inkuru nziza yuko batwite gusa umugabo yarabyishimiye cyane rwose avuga ati rwose babe uratwite ubu ngubu umugore ukabona yuko nyine bitamushimishije arangije aramubwira ati ngwino ndabona utari kubyakira neza ngwino dutahe mu rugo mba ariho njya kubikubwirira bageze mu rugo rero umugore rwose abonaga yuko yacitse n'intege ubona ko atishimye wibuke neza ko haciyemo iminsi umugabo amutegurira amafunguro umugabo akamubwira ko yateguye amafunguro nyine atameze neza atariyo ashaka arangije umugore yaravuze ati ibi ngibi rwose ngiye ndi kumva birimo kungora umutima ati none hibaze yuko hakubitiyemo no gutwita umugabo aramubwira ati ariko humura ibyo ngibyo basi reka mbikemure ngiye kugushakira umukozi umugore yarishimye byibuze aravuga ati aka kazi ko mu rugo wasanga hari ukuntu ngiye kugakemura neza wenda ubwo ngiye kubona umuntu uzajya umfasha hano rero yari ari kuri telefone arimo no kwanika n'imyenda agiye kumva yumva umugabo we arimo aramuhamagara amaje kumuhamagara avuga ati nyihanganira gatoya ndaje ndimo ndanika imyenda nuko nguko yahise agenda igitaraganya ajya kureba umugabo we akimubona yahise asanga azanye n'undi muntu w'umukobwa nyine bisa nkaho ari we mukozi nyine bamuzaniye arangije aramubaza ati none se uno ni we mukozi wacu undi arambwira ati yego umukozi rero nawe yahise atangira avuga ati
ati mabuja ati rwose ni njyewe tugiye kujya tubana. Hano rero boss yahise avuga ati rwose bibaye byiza wafata ibikoresho byawe wazanye ukagenda ukajya mu cyumba hejuru urebe icyumba kiri iburyo rwose ugende winjiremo. Akazi rero yaragatangiye rwose akajya agakora neza uko ahanagura ndetse aniririmbira, nyine ni wa mukozi uri no stress kandi ba bandi baba bakora bafite imbaraga, apana nyine bya bindi by'aba bandi batesha umutwe. Arangije yaje hano ari mu gitondo aramubwira ati rwose nkeneye yuko untunganyiriza icyo kurya cya mu gitondo hanyuma ukanzanira nyine nkagira icyo mfata. Umukozi yaratekereje aravuga ati reka nze ngutegure rwose amafunguro meza mabuja, meza cyane. Ayitangira ahangaha rero yahise ayamuzanira, amaje kumuzanira umugore yararebye arumirwa, yasanze yamuteguriye ibyo kurya byandi warya nyine ku manywa bisanzwe cyangwa se nimugoroba byinshi cyane. Arangije aramubaza ati none se ibi bintu wanteguriye ni njyewe ugiye kubifata? Ati ibiryo watetse byahaza njyewe n'umugabo wanjye? Ararebye aravuga ati mana yanjye, yamwarikiye ubugari amutekera n'isosi. Arangije aramubwira ati ngibyo ibyo kurya bya mu gitondo. Hano rero umugabo yaratashye avuye ku kazi, umugore arabimubwira, umugabo araseka cyane aravuga ati ehe, ati noneho ahubwo wajya wabona atureke ibyo nakubwiraga yuko nshaka amafunguro ameze neza mu gitondo ukantekera ibintu by'imigati. Atahubwo uriya mukozi ndumva ari mu murongo neza. Arangije akimara kubimubwira ati rwose ati ibaze yuko namubwiye ngo nantekere ibyo kurya bya mu gitondo agatangira akantekera ubugari n'isosi rwose nkaho ngiye kurya ibya saa sita cyangwa ibya nijoro. Arangije aramubwira ati be atahubwo uriya mukozi niwe twari dukeneye. Arangije aramubwira ati ahubwo se umubebe wanjye ameze neza? Undi aramubwira ati ntago ameze neza kubera ko nanjye rwose ndashonje. Ati noneho reka mbanze musuhuze hanyuma nimara kumusuhuza rwose mbone kugenda mushake ikintu ngutegura rwose ubashe gushyira mu nda kugira ngo ukomeze kumererwa neza n'umwana. Ahangaha rero umugabo arangira aramubwira ati ariko ubundi waba ubizi neza yuko dutwite umuhungu? Umugore ati reka ibyo bintu byihorere ntago ari umuhungu dutwite. Arangije mu gihe bakiri muri ibyo ngibyo disi barimo gukina bya bindi by'urukundo, arangije telefone y'umugabo yarasonye. Ikimara gusona rero yahagurutse agiye kuyitaba, bongera kutwereka bukeye bwaho wa mukobwa bazanye cyangwa se wa mukozi bazanye arimo gufura imyenda ya mabuja, ari nako yiririmbira rwose wumva nta kibazo, ni no stress. Arangije mabuja yahise asesekara aho ngaho. Akimara kwasesekara amazi ati none se bimeze gute? Ati ko mbona urimo gufurisha intoki imyenda yanjye, ati kandi hariya hari imashini, ati ubwo ntago ushaka kuyipfubya? Ati ariko intoki zanjye zirafura neza rwose we zizere. Undi aramubwira ati hoya, ati bibaye byiza rwose imyenda yanjye yitwara ugenda uyishyire mu mashini, ntago ibyo bintu byo gufurisha intoki hano tujya tubikora. Ati rega mabuja ntago nzi kuyikoresha. Ati ntago wambwira ukuntu utazi gukoresha imashini kandi mbona uri umuntu mukuru? Ati ariko ntabyo uzi njyewe gukoresha biriya binyabazungu. Ati ngaho yiteruye ijyane ndaje mbikwereke. Umukobwa yiteruye arayijyana. Ni nuko turangije part 1 ya filime yacu, turabakunda cyane, dusubire mu gace ka kabiri. Ciao ciao.